Urakoze. Haleluya. Hey! Twabayeho turiho kandi tuzarama kubw'impuhwe z'Uwiteka Imana. Yes. Imana gusa. Ndi Imana y'ibiriho bya none n'iby'iteka ryose. Nakumenye kera ngukuruza ineza yanjye, ndakwiyegereza. Kubwo gutaka k'umunyamubabaro, none aha ndahagurutse ngo mutabare. Dore urusaku rwe runiye mu matwi, n'agahinda ke kanyeganyije intebe yanjye. Impuhwe. Nahiye ku imfatiro ziwe zose. Impuhwe. Ndazubakisha amabuye ya safiro. Impuhwe. Iminara ye nkayishingisha amabuye. Impuhwe. Amabuye abengerana nk'aya sipi. Impuhwe. Nabaye nkuretseho akanya gato cyane. Impuhwe. Ariko nonaha ndagukoranije ngo ngutabare. Impuhwe. Kuko ngufitiye impuhwe mwana wanjye. Impuhwe. Kuko ngufitiye impuhwe mwana wanjye. Impuhwe. Yesu amubonye aryamye. Impuhwe. Amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye. Aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Impuhwe z'Imana ziri kubayizera. Ni kuki muzengurutse i Yeriko inshuro 7 musakuza, murahumagiye mujya mu masoko y'imburamumaro, muratanga amafeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri, muvunikanye ibivomesho byuzuye amazi y'ibiroha, munywa amazi atamara inyota. Nyamara icyamuzanye ni ukugira zibone ubugingo bw'iteka budashira. Ubugingo. Ibyo unyuramo byose ntibikakubuze. Ubugingo. Ubugingo bw'iteka nshuti yanjye. Ubugingo. Uri muri wowe arakomeye, afite byose wifuza. Ubugingo. Ese byakumarira iki nshuti gutunga byose ukabura ubugingo? Ngwino nshuti wakire ubugingo, kuko muri we harimo byose twifuza. Tumbira Imana yonyine gusa. Tumbira Imana gusa, ibintu bireke. Ibyayo ibyayiza bikora ni kubuntu. Fata ku nshundura y'umwenda wa Yesu, umwizeze umutima ubona ubuntu bwe. Tumbira Imana gusa, ibintu bireke. Ibyayiza bikora ni kubuntu. Fata ku nshundura y'umwenda wa Yesu, umwizeze umutima ubona ubuntu bwe. Tumbira, tumbira, tumbira Imana. Tumbira Imana gusa, ibintu bireke. Ibyayiza bikora ni kubuntu. Fata ku nshundura y'umwenda wa Yesu, umwizeze umutima ubona ubuntu bwe. Ubone, ubone, ubone ubuntu bwe. Haleluya. Hey. Bana amaso ku bantu. Tumbira Imana gusa, ibintu bireke. Ibyayiza bikora ni kubuntu. Fata ku nshundura y'umwenda wa Yesu, umwizeze umutima ubona ubuntu bwe. Fata inshundura z'umwami gusa. Gusa ibindi ubireke, ibyayiza bikora ni ku buntu. Fata ku nshundura y'umwenda wa Yesu, umwizeze umutima ubona ubuntu bwe. Fata ku nshundura ze, Tumbira Imana gusa ibindi ubireke, ibyayiza bikora ni ku buntu. Fata ku nshundura y'umwenda wa Yesu, umwizeze umutima ubona ubuntu bwe. Yuzuye ubuntu n'imbabazi umwami wanjye Yesu.